Ariko se ibi bintu byabayeho no ku bwa Yesu? Buriya ngo hari ahantu haje kuba ikirori, ubukwe buraba, ibintu byose biraba, barajya, baranywa, ibiryo birashira. Ubukwe bw'Ikana. Ibw'Ikana bushize. Ahubwo twibaza, ubukwe bw'Ikana ninde wari warongoye? Icyo kibazo muri comment baturabure, badutemo. Ubukwe bw'Ikana ngo bubaye, Kana Yesu Berese. Ah, urabona igihe cya Yesu Yesu atura imigati atubura na imigati. divayi. Ngo bararya, baranywa, ibintu byose birashira. Bimaze gushira, Bikira Mariya, ariwe mama wa Yesu, aravuga ati: "Umuhungu wanjye ndamwizeye, ntabwo yankoze isoni." Aragenda abwira Yesu, amubwira ati: "Yesu we, kuri ibi migati ishize, abantu bagifite inzara, turabigenza gute?" Amubwira ati: "Imana umerewe, uretse gato nze nkwereke." Yikoza mu cyumba. Hari umuntu arambwira ngo ashobora kuba yari afite nk'ikintu cy'ikirikeri, yafashe agafite nk'amajerekani 10, none Yesu akajya yashyira muri ya majerekani, none inzoga ikiyongera, kuko bavuga ngo yari afite akantu k'akariteri. Za Black Label ziraboneka za Baranyweye, ba Petero barasinda, ba Yohana barasinda, bano ba Timoteyo, yes. Yesu ubwo nkiko base wari uriyo. None se ubwo bukwe ntabwo twabuta?